Haleluya! Amahoro y'Imana abane natwe, bakunzi banjye, shalom shalom. Abakunzi bashyashya ndabasuhuje, abo dusanganywe, amahoro y'Imana abane namwe. Ibyo mukora bitera imbere, ibyo mukora Yesu abihagararemo. Ndabakunda cyane nk'uko munkunda, Imana ijye ibaha umugisha. Kuri comment zanyu ndazibona, abanshimira nabo Imana ijye ibaha umugisha, kandi mujye mudufasha gukomeza gusenga, kuko uyu murimo wa Data ntiworoshye, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Ndamubwira wowe wabyutse ukabona biremeye, shima. Wowe weguye umusaya ukabona birakunze, hari abagiye kuwegura biranga, shima. Hari n'abatagize n'igitekerezo bitewe ko bageze ahacecekerwa byo kuwegura, ariko wowe wabonye weguye umusaya, shima. Ushobora kubona igitondo gisa n'ikindi, ariko ibibereye muri ibyo bitondo biratandukana. Wowe wagize igitondo cy'umugisha, wowe wagiriwe amahirwe ukabyuka nta kibazo, wizere ko ibyo Imana yakuvuzeho cyangwa se umugambi w'Imana ari mwiza kuri wowe. Mbere ya byose kadusenge, dushime, dusengera n'ijambo tugiye kumva. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, waturinze, wabanye natwe, watugiriye neza, twebwe wacunguje amaraso yawe. Izina ryawe rihimbazwe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Iyi saha tugiye kumva ijambo ryawe, ntirice mu gutwi kumwe ngo rihinguke mu kundi, ahubwo rishinge imizi mu mitima yacu. Turagushimye ko waturinze, ko waturindiye umubiri n'ubugingo, ishimwe ni iryawe. Turagushimye ko wabanye natwe, kandi turagushimye ko urakomeza kutugirira neza no kuturinda. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nyemerera ntuze, ariko wowe ntutuze kubana natwe, mu izina rya Yesu, amen. Kadusome Zaburi. Tugiye gusoma muri Zaburi 139, umurongo wa 16 kugeza kuri 18. Ijambo nshaka kukubwira, guma mu mwanya wawe cyangwa se guma mu gitabo cyawe. Kadusome mu izina rya Yesu. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose. Haleluya! Mu gitabo cy'Imana handitsemo iminsi yawe yose. Umurozi ye kugutera ubwoba, ntabwo azi iminsi yawe. Ye kugutera ubwoba, ntabwo azi igitabo cyawe. Ye kugutera ubwoba, ntabwo azi aho umugisha wawe upfunyitse. Haleluya! Ngo yategetswe itarabaho n'umwe, ntabwo azi iminsi yawe. Kubera ko utarabaho, Imana yari izi iminsi yawe. Mama wawe ashobora kubyara yarabiteguye, ariko ntabwo yari azi iminsi yawe, cyangwa se ukavuka ku bw'impanuka, kuko hari abajya kuvuka ababyeyi babiteguye, ariko Imana itateguye wategurira ubusa. Kandi hari n'abavuka ku mpanuka, cyangwa se ukavuka batabishaka, cyangwa se ukavuka uri umukobwa bari bashaka umusore cyangwa se umuhungu, cyangwa se ukavuka uri umuhungu, ariko nyoko yari akeneye umukobwa. Wowe rero iminsi yawe yari iri mu gitabo cy'Imana, na nyoko wakubyaye ntabwo azi iminsi yawe. Ashobora kumenya cyangwa se iminsi wavukiye, iminsi umaze ku isi, ariko ntabwo azi iyo usigaranye, kandi nanjye ntabwo azi iyo nsigaranye. 17. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri njye. Ibyo Imana itekereza ku buzima bwawe ntabwo ari byo umugabo wawe atekereza. Kandi nta nubwo ari byo nyoko wakubyaye atekereza, nta nubwo ari byo inshuti yawe itekereza, kuko Imana ibyo itekereza ni iby'igiciro cyinshi, kuko hari ibyo tuyisaba kandi hari ibyo ikora tutayisabye, ugasanga igukoreye surprise, iragutunguye itananabikubwiye. Amen. Ngo erega umubare wabyo ni mwinshi. Haleluya! Umubare w'ibyo Imana itekereza kukugirira ni mwinshi cyane. Haleluya! Ntabwo Imana ari nk'umwana w'umuntu. Umuntu ashobora kukubarira akavuga: "Ejo bundi sinamuhaye iki, ejo bundi si byagenze gutya, ejo bundi sinamuguriye iki." Ariko Imana yo ntijya itubarira. Iyo ibyo itekereza kutugirira ni byinshi, ni byinshi, ntiwabona uko bingana. Haleluya! 17: Mana, erega ibyo utekereza iby'igiciro kuri njye. Ibyo Imana igutekerereza ni iby'igiciro, ntabwo ari ibiciriritse, ni iby'igiciro gihanitse kiri hejuru. Haleluya! Reka kugira ubwoba. Jya nkunda kukubwira, wowe wagiriwe amahirwe gusa ukaba ugihumeka umwuka w'abazima, rindira ibyo nkubwiye muri iri jambo. Ibyo itekereza kukugirira ni byinshi, nubwo waba warahombye ugasubira inyuma, ariko tegereza iterambere mu izina rya Yesu. Ngo erega umubare wabyo ni mwinshi, nabibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo nkangutse turacyari kumwe. Iyo ukangutse uracyari kumwe na Kirisito. Umuntu ashobora kukubwira ngo no turi kumwe, no mu rupfu tuzajyana, niko bamwe babesha abantu. Ninde wakubeshye ngo no mu rupfu umuntu ajyana n'undi? Niyo mupfiriye rimwe, buri wese afite inzira ye ajya acamo. Amin. Imana itugirire neza, ntihagire ukubeshya. Kirisito niwe muri kumwe iteka ryose. Umuntu ashobora kuba inshuti yawe magara, ariko yagira hirya akakuvuga. Ariko Yesu ushobora kujya kumubwira: "Njye ndi umusambanyi, iwacu turi abarozi, turi ibiki," ntiyamena ibanga. Ariko umuntu mupfe gatoya, umva, aragukwiza igihugu, aho WhatsApp zatereye n'abari muri Amerika barabimenya. Amina. Ubwo rero Yesu niwe muri kumwe. Umuntu umwe yigeze gupfisha se, ise bagiye kumushyingura aravuga ngo: "Umva," ngo, "muranshingurana na papa." Umukobwa baramufata, umukobwa aranga, yidumbura mu cyobo. Ajya mu cyobo ubwa kabiri, ubwa gatatu, ubwa gatatu. Umugabo umwe aravuga ngo, wari uyoboye iyo gahunda y'uwo muhango, aravuga: "Mumureke, mumureke, reka tumushingurane na se." Ubwo ashaka kujyana na se. Noneho batereramo igitiyo cya mbere, icya kabiri, icya kabiri. Yarabuze: "Mumbabarire mvemo." Haleluya! Ntihagire ukubeshya, Kirisito niwe mujyana no mu rupfu. Haleluya! Imana itugirire neza. Guma mu gitabo cyawe Kirisito yaguteguriye, we kwifuza kuba mu gitabo cy'abandi. Hari umuntu wifuza kuba nk'uko runaka abayeho. Runaka afite ibyo utashobora kwihanganira, ibyo utashobora kwikorera. Umuntu unegeze guhura n'ikibazo aravuga: "Mana we, uyu musaraba wampaye urananiye." Arangije aravuga, ajya nko mu iyerekwa. Agiye nko mu iyerekwa, arangije abona ahantu hari imisaraba myinshi, myinshi, myinshi. Yabonaga agasaraba kangana gutya akavuga: "Ewa, kagaterure, aka niko nshoboye kwikorera." Yajya kugaterura, ngo agaterure, kugakura hasi kakamunanira. Azenguruka imisaraba minini n'imitoya yose arayizenguruka. Ageze ku musaraba we aravuga, araterura, avuga: "Mana we, uyu musaraba niwo nshoboye kwikorera." Haleluya! Nta muntu wakwikorera umusaraba w'undi, buri wese afite umusaraba we. Ugume mu gitabo cyawe, kubera ko iminsi yawe itaravaho n'umwe Kirisito yari ayizi, yari iri mu gitabo cyawe. Guma mu mwanya wawe rero, ureke kwifuza ngo icyampa nkabaho nka runaka, icyampa nkabaho nka runaka. Runaka afite ibyo utashobora, ahubwo girwa n'ukuri. Imana itugirire neza. Bakunzi banjye, ndabashimira ko munshyigikira kandi ndabashimira ko munkunda. Imana ijye ibaha umugisha, ibyanyu bihagararemo, ibyo mukora bikunde. Kuko Kuko ibyo Yesu ahagazemo biremera. Mbona no guhereza abadafite nimero yanjye, ni 0778157812. Uri mu kindi gihugu ushyiraho code *2567781578152. Imana ibahe umugisha. Kadusenge. Wowe ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, kubitaho umutima, kubera ko nkunda kukubwira ijambo. Hari ijambo rikunda kumfasha ngo ni Imana ishoboye byose. Haleluya! Ntaho igera ivuga iti sigishoboye, ariko hari aho amafaranga yawe ashobora kugera akavuga sinshoboye kandi uyafite. Haleluya! Njya nkunda kubwira abantu, ushobora kugira amafaranga akakugurira uburiri bwiza ariko ntibuguhe ibitotsi. Ushobora kugira amafaranga ukagura ibiryo byiza, ukarya neza, ariko ntibiguhe appetite. Ushobora no kugira amafaranga ukambara umwenda mwiza ariko ntuberwe. Haleluya! Imana itugirire neza rero. Yesu aguha amahoro, wowe ubuze amahoro. Reka dusenge Imana, dusengere ikibazo ufite. Icyo nzi cyo ni uko kiri bukemuke, kandi ndabasengera abakunzi banjye kugira ngo Imana ijye ibagirira neza. Namwe muzabone iki kiganiro, ndabasengera mwese. Imana ibahe umugisha. Nawe wese uzumvira ijambo, kadusenge Imana utekereza kuri cya kibazo cyawe. Nushaka ko tugufasha gusenga, wabonye nimero yanjye, nayikubwiye, ubwo uzampamagara. Kadusenge Imana. Imana, turagushimiye, turaguhimbaje. Waturinze, wabanye natwe, watugiriye neza. Izina ryawe rihimbazwe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Nkweretse buri muntu wese ufite ikibazo, ndagusabye umutabare kandi umurengere. Ijambo ryawe riratubwira mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka, abura abemera. Ndagusabye ubemere kubera ko ari ubwoko bwawe. Ndagusabye ubarwanirire, utange ingabo nyinshi zipfe ku bwabo. Mwami Imana, ufite ibitero umusutseho amaraso ya Yesu. Reka umurinde abanzi n'abarozi, umurinde abagome n'abagambanyi, umurinde ibitavuga Imana. Ndagusabye umutwikire, umubumbatire munsi y'amababa yawe, uko inkoko ibundikira imishwi yayo, ariko natwe utubundikira. Mu izina rya Yesu, amen.